Use the lot when seven. You will really move the aisle and the bread. King it down, don't run by the pop. Wabo wabonye n'ubwami bwa Nebukadinezari. Ubwami bwa Nebukadinezari nibuvaho hazakurikiraho ubwami bwa Belushazari. Ubwami bwa Belushazari nibuvaho hazajyaho ubw'Abamedi, ubw'Abaperesi, ubwami bw'Abagereki bukurikirwa n'ubwami bw'Abaroma. Ubwami bw'Abaroma buzategeka isi yose. Ubwami bw'Abaroma wibuke yuko na Asuwerusi yategekaga ibihugu 120. Ubwami bw'Abaroma nibuvaho hazakurikiraho ubwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba. Ubu bwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba nibwo bwami turiho, kandi ubu bwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba butegekwa na Papa Francis mu mwaka w'2027. Igabuye wabonye rimanuka rigasenya igishushanyo cya Nebukadinezari n'ubwami bwa Yesu Kristo burimo kumanuka, buzamanuka mu mwaka w'2027 bukaza bugategeka isi yose. In it to zero seven, you will remove the aisle and the crown. King it all, don't run by the Pope. Jesus cross, we reign a thousand years. In it to zero seven. Mwaka w'2022 isabato bazayikuraho. Mu mwaka w'2025 ikiremwa muntu abatuye isi bazagabanyuka ku isi. Mu mwaka w'2026 intambara ya Harimagedoni izatangira. Mu mwaka w'2027 ubwami bwa Yesu buzamanuka bwime hano ku isi. Tuzamara imyaka 1000 muri Yerusalemu. Iki kinyejana turiho nicyo kinyejana cya nyuma, nta kindi kinyejana kizaza. Iki kinyejana nigishira hazabaho imperuka. Nitwe tuyoboye isi Eliminati, turi mu matsinda y'ubucuruzi, turi mu mashyirahamwe abajezuwiti, jewiti, ubupapa. Ya nyamaswa wabonye izamuka iva mu nyanja ni Roma nyirisitu, n'ubupapa ni Kiliziya Gatulika. Ya nyamaswa wabonye izamuka iva mu gitaka ni Amerika, ni Joe Biden. Ubu bwami bwacu ni ubwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba. Ubu bwami bwacu buzarangira mu mwaka w'2027. Yesu azahita agaruka yime ingoma, tumare imyaka 1000 ku isi. Years, and it was 2027.